Ntabwo iwacu ari uko barezwe. Reka, ibyo se ni ibiki uvuga? Ukajya rwubunga. Iki se? Umva, nta bindi, tugomba kugabana tukaringaniza. Kuki? Tugomba kugabana tukaringaniza. Ariko rwose Nta kundi kuntu turagabana turinganiza. Uzi yuko abagore mwazanye inda nini? Mwumva rero ko tuzaba tubashaka, mwagera iwacu mukavuga ngo duture tugabane. Inda nini? Niba ari ibyo ngibyo, igihe cyose wahereye ndi mu rugo rwawe, umbarire amafaranga umpembe. Kuki? Ntabwo wajyaga? Ntabwo naryaga. Umukozi wo mu rugo siko bamuhemba? Ntabwo arya, ntabwo arya. Tugomba kugabana, nta n'ikindi kintu na kimwe waza umbwira. None reka nkubwize ukuri, ukumva? None reka nkubwize ukuri, birakurenga, urumva? Njye naha muri uyu mudugudu abantu bose baranzi ko rwaka njyewe ndi umuntu w'umukirisitu, urumva? Njye ushobora kubona ya Satani nkagutanga kubita hasi, bakazambaza ibindi. Umukirisitu wirirwa ubunga, nta n'ikintu na kimwe ugomba ko tugabana tukaringaniza. Ubwo rero urabona inzu yanjye majije kwasukura hano iwanjye, yamajije kuryoha, uratangiye ngo tugabane. Mwandise? Tugomba kugabana. Njye reka nkubwize ukuri, njyewe ni umajije kubona hano, uramajije kubaka magize neza, ngo nyenyenyenye ngo tugabane. Tugomba kugabana. Nicyo cyagukuye iwanyu se? Cyane, none nicyo cyaravuye iwacu, nabimenye. Noneho reka nkubwize ukuri, urukumva? Noneho njyewe ubu birahindutse, ubu ngiye no kugutimbura mve hano nanakumenya. Tumwe nyisigarane noneho. Uyisigarane. Nyisigarane. Ariko noneho hano kwa Rwaka mwabaye iki? Ngwiki? Mwabaye iki? Abaye iki? Reka nkubwize ukuri, ukumva? Dore ni bene wanyu, dore nguyu namukuregere neza, dore nguyu, uri kumva? Uyu mukobwa njyewe arananiye, namukuye iwabo, urumva, kugira ngo aze ambere umugore wanjye. Reka nkubwire, uyu mugore buri gihe iyo turyamye nta gitekerezo kizima ashobora kuba yavuga. Ikintu cyose avuga, avuga ngo tugabane imitungo. Cyane. Nicyo cyagukuye iwanyu wowe. Cyane, tugomba kugabana. Ndetse niba ari byo ashaka wamuretse Tugomba mukagabana. kugabana. Mbishaka se yamfashije kubishaka? Ubona nanamuniga. Oya. Namuniga njye, nakuniga. Rekera aho. Iki se? Wanize bene nta kintu kimwe ko bagufura. Oya, byihorere, niba ari byo ashaka wabimuhaye bikagira inzira. Nkubita bisigarane neza noneho, nta n'ububaga, nta n'ugushoboka. None reka nkubwire, sibyo? Reka noneho nawe mubwire, nawe uri umuturanyi ubimenye. Nicyo mwari muzi neza munacyumve neza. Reka mbabwize ukuri, iyi nzu iri muri crédit. Inzu nta nubwo njye nari narangiza kuyishyura. Ngo ki? Nanenya, uri kumva rata? Noneho ni imodoka ntwara y'akazi, nayo ni iy'akazi, ntabwo ari iyanjye. Ni ukuvuga ngo njye noneho ngiye kwinjira mu nzu, ntware ikote, nyisohokemo, ngende ayisigayemo, ejo bazaza kuyimutumburamo. Turi kumvikana? Njye umugore arananiye, nta nubwo ashaka kubaka urugo. Njye ngiye kuzana ubuyobozi hano ku muhanda, urumva? Noneho njye mbazane hano, noneho mbabwire ngo njye ndigendere, umugore musige muri iyi nzu, asigare muri iyi nzu. Noneho nta n'ikintu kirimo, sibyo? Njye izi ntebe ninjye waziguze, uri kumva? Televiziyo ni iyanjye n'akabati. Noneho musige mu nzu nigendere, ejo nibaza kwitwara muri crédit bazagusohora, muri kumva? Ngiri muri ki? Muri crédit henge. Oya, ariko nimwumvikane. Iki se? Noneho musubirane ibyo bintu byo kugabana mu bintu. Ariko reka mbaze nkubwire, sibyo? Nimba umuntu buri gihe iyo turyamye adashaka kuba yahindukira ngo andebe, sibyo, akabantera umugongo ari muri tugabane tugabane, ese nicyo cyamukuru iwabo ngo Arabona mugabane nawe? Nzabigenza nte? Sha, ngwiki? Noneho reka nkubwize ukuri, njye reka njye kwa mudugudu muzane, njye noneho batwandikire hano, njye nandukane nawe, ejo bazayigusohoremo. Siga aho ngaho, uri kumva? Oya, Aya mundeke, ibyo se nibi abantu mwigize inda? Ntabwo nari Wowe mbizi. ubikoze. Mpombye umugabo we, mpombye umugabo. Yaba watekerezaga wakamubwira akagaruka, mukongera mukabana. Nese ko yafashe umwanzuro yagiye, noneho none dore mpombye umugabo kubera ubugare bwanjye. Noneho subura abana nanjye noneho. Ewe. Urusaku rwanyu rwa buri munsi kanigende.